Rambo Marara, umwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda uri mu buhungiro mu gihugu cy'Ubwongereza, yongeye kuvugwaho gukorana na Kayumba Nyamwasa mu mugambi wo guhindura ubutegetsi mu Rwanda. Nobo Marara wigeze gushinja Kayumba Nyamwasa kuyoboza igitugu, kwikubira umutungo wa RNC, ibyatumye asezera muri RNC. Ariko ikirenze kuri ibyo ngo ni uko Kayumba Nyamwasa yagiye kumuvugaho ibinyoma mu gihugu cya Uganda, amushinja kugira uruhare mu bitero karundura byibasiraga Uganda mu myaka yatambutse. Ibi byatumye Nobo Marara avuga amagambo akomeye cyane kuri Kayumba Nyamwasa. Ubu bisa nkaho byahinduye isura, kuko aba bombi bongeye kuvugwa mu nama y'ibanga rikomeye yabereye kuri Zoom, aho yahuje Nobo Marara, RNC n'abandi bakorana bya hafi n'iyo RNC ariko batari muri uwo muryango. Ariko kandi nanone Nobo Marara yumvikanye amena ibanga rikomeye cyane benshi mu Banyarwanda batigeze bamenya mu rugamba rwo kubohora u Rwanda rwatangiye mu 1990. Hari abasirikare bari bakuru mu gisirikare cya RPF Inkotanyi baguye ku rugamba, ariko bikaba byari iyobera rikomeye cyane kuri bamwe kubera ko batumvaga neza impamvu y'urupfu rw'abo basirikare. Nobo Marara yamennye ibanga rikomeye cyane, agaragaza icyo yise ubwicanyi n'ubugambanyi bwa RPF. Nanone kandi iyi RNC ya Kayumba Nyamwasa yongeye kubura umugambi wo guhindura ubutegetsi mu Rwanda. Bije nyuma yo kwandikira Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mwaka ushize wa 2023, aho bamugaragarije ko yababera urumuri mu guhindura ubutegetsi bw'u Rwanda. Icyo gihe byahuriranaga n'uko Perezida Felix Tshisekedi yari amaze iminsi atangaje ko arajwe ishinga no guhirika Perezida Paul Kagame ku butegetsi yashinjaga gutera igihugu cye. Nobo Marara mu kiganiro yagiranye n'umuyoboro wo kuri murandasi yagarutse ku nama y'ibanga cyane yo gutegura urwo rugamba, ariko nk'umusirikare wese yagaragaje kuvuga ziga cyane muri uko gusubiza umunyamakuru wari umubajije iby'iyo nama y'ibanga rikomeye. Nobo Marara avuga kuri iyo nama ya rwihishwa yagize ati: Ntabwo nshobora gukora commentaire kuri iyo nama kuko iyo nama twayikoze rwihishwa, kandi ngiye kujya kuvuga ko nakoze inama rwihishwa kandi nkavuga ibyayibereyemo, ntabwo yaba ifite crédibilité. Ariko icyo nakubwira cyo ni uko Kayumba ntabwo ari mu buyobozi. Reka byose tubigaruke muri iki kiganiro cyacu. Mwese aho muri mu bice bitandukanye by'isi, turabasuhuje, tubaha n'ikaze muri iki kiganiro, ari nako tubibutsa gukora subscribe hepfo gato iyo video murimo kureba, ubundi tujye tubana namwe mu biganiro bitandukanye tuzajya tubagezaho buri munsi. Nobo Marara wagaragaje gupinga cyane Serge Ndayizeye ukorana bya hafi na Kayumba Nyamwasa, yavuze ko inama zateguwe ari nyinshi cyane muri RNC igihe Perezida Felix Tshisekedi yatangazaga ko afite umugambi wo gushoza intambara ku Rwanda agakuraho ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame, ari nabwo ngo icyo gihe abagize RNC barangajwe imbere na Kayumba Nyamwasa bandikiraga ibaruwa Perezida Felix Tshisekedi bamusaba ubufasha bwo gukuraho ubutegetsi mu Rwanda. Uzi kukubwira ngo ntuzagere i Kigali kubera ko Uganda ngo yababwiye ngo igiye kubafasha, ngo wowe bakakubwira kiriya kiriya ngo ntabwo uzagera i Kigali, kandi Kigali waragezeyo mbere. Noneho ukibuka ukuntu afande Adamu yapfuye, ukibuka afande Bunyenyezi ukuntu yapfuye, ukibuka afande Dona ukuntu yapfuye, Ngumba Ingwe na Kayitare, ugatekereza commanders bose wari uzi, cyane cyane afande Adamu na Samu Byaruhanga bazaga mu rugo. Noneho ukibuka ukuntu bapfuye batishwe n'aduyi, batishwe n'umwanzi, bishwe nabo abo ngabo bakubwira ngo ntabwo uzagera i Kigali. Aha Nobo Marara yagaragazaga ko benshi mu basirikare bakuru bari bayoboye urugamba mu gihe cya RPF Inkotanyi mu 1990 bishwe n'abo bari bafatanyije urugamba, ko batishwe n'umwanzi. Aha niho ahera agaragaza ubugambanyi ngo bugize FPR iri ku butegetsi. Nobo Marara ngo yabwiwe kenshi ko atazagera i Kigali ngo kubera ko akorana n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Nawe ati: "Kigali narahageze, ndahazi kandi nzahagaruka." Reka dukomeze twumve icyo kiganiro cya Nobo Marara atanga ubuhamya bukomeye. Uzi ko iyo uvuga ku kibazo cya Kagame baba bashaka. Uvuga ikibazo cya none, ntuvuge ikibazo cyahise. Yes, n'uyu munsi byabaye. Hari groupe mbamo. Noneho ni groupe irimo abantu benshi, abana bato bari muri Mozambique, Malawi na hehe hose, baba bashaka kumenya ibibazo by'igihugu cyabo. Ariko rimwe na rimwe watangira no gusobanura ugasanga urabangamiwe, kuko amateka agomba guhinduka kugira ngo hagire umuntu mukura mu cyaha. So iyo umuntu ayoboye iperereza ry'ishyamba, wibaza ko aba arimo gukora iki? Aba arimo kuneka umwanzi bahanganye, kandi ananeka n'abo ayoboye. Aha. Muri uwo mwanzi ahanganye nawe se, iyo amuneka haba harimwo iki? Ni kazi ki gakubiyemo? Si ugushaka inzira se? Ibyo byose, iperereza riyoboye byinshi, ni wo mutima w'urugamba. Aha. Arangije yungirije gendarmerie. Rwose ibyo bandusha kubimenya. Uwo yari yungirije yitwaga Ndibwami. Ibaze umuntu niba yungirije umuyobozi wa gendarmerie, akabivaho akaba umuyobozi w'ingabo. Amaze kuba umuyobozi w'ingabo, ibyo yakoze Nobo, abagutega amatwi bashobora kumva ko utakiri kumwe na RNC wenda. Arangije kuba umuyobozi w'ingabo, aba umuyobozi wa NSS, National Security Service. Ngenda kwemeza ko narahizwe i Kampala, abantu bampigaga bari boherejwe nawe. Mubyara we witwa Morris niwe wambwiye ati: "Va hano i Kampala kuko turashaka kukwica." Ariko sha, ibyo muba muvuga ibiki? Buriya ikintu iyo cyagiyemwo kukwica cyangwa cyagiyemwo nyoko, aho ari, aho atuye turahazi. Mama bamushyizeho imbunda ku gakanu. Ariko icyo nkubwira ni uko ubu Kayumba umbaza, njye nta kibazo mfitanye nawe. Iyo rero urimo kumbaza ngo Kayumba ari amahoro, ibintu yakoze byanamugendekeye neza. N'igihe yavuye mu gihugu yabonye abamuha amafaranga, kuko ni generali. Kuko Rujugiro yarambwiye ati: "Nta kintu mwakora mudafite generali muri mwe." Aha nubwo Noble Marara yumvikanye atagatifuza Kayumba Nyamwasa, avuga ko nta kibazo bafitanye, ntabwo bikuraho ko mu myaka yatambutse habayeho gukozanyaho gukomeye cyane, aho buri umwe yashinjaga undi kumugambanira hagamijwe kumubuza ubuzima. Hashize igihe hagati ya Kayumba Nyamwasa na Noble Marara, bose bahoze muri RDF, igisirikare cy'u Rwanda, ariko nyuma bakaza guhunga igihugu kubera kunyuranya n'amahame ya FPR Inkotanyi, hagaragara amakimbirane, guhangana, gusebanya, ari nako baterana amagambo bya hato na hato. Mu nyandiko yuzuyemo amagambo y'akasabutswe akomeye cyane yanditswe na Noble Marara, agaragaza Kayumba Nyamwasa nk'intare yakutse amenyo, umwesikoro muri politiki nyarwanda, ndetse yongeyeho ko hejuru y'ibyo byose Kayumba Nyamwasa yakunze kurangwa n'ubugambanyi. Icyo gihe Noble Marara yakomeje avuga ko uwahoze ari Generali Kayumba Nyamwasa ubu ari mu bwihisho bugereranwa n'umwobo w'imbeba. Ese ni iki cyatumye Noble Marara akoresha amagambo akomeye cyane mu kuvuga uwari sebuja we Kayumba Nyamwasa muri RNC? Byatewe n'iki? Benshi mu bantu bazi bano bagabo bombi bavuze ko icyatumye Noble Marara ashyira hanze Kayumba Nyamwasa mu buryo bukomeye ngo ari uko Kayumba Nyamwasa yagiye i Kampala maze amugerekaho ikinyoma cyo kumusebya mu buryo bukomeye cyane muri Uganda, aho Kayumba Nyamwasa yamugerekagaho urusyo, akagenda avuga ko Noble Marara na mwene wabo atavuze amazina ngo bafite aho bahuriye n'ibikorwa by'iterabwoba byibasiye Uganda mu myaka yatambutse. Ibi ngo bikaba byari bigamije guharabika Noble Marara muri Uganda, dore ko abagize umutwe wa RNC bari bafiteyo ibyicaro bigari, aho bahoraga bahanganye kugira ngo buri wese yigarurire icyizere cya Yoweri Kaguta Museveni. Icyo gihe Noble Marara yavuze ko Kayumba Nyamwasa amuhigira hasi kubura hejuru, ashaka kumwirenza, ariko Imana ngo yagiye ikinga akaboko kubera ko yanze gushyira mu bikorwa ikinyoma cye. Ubwo Kayumba Nyamwasa na bagenzi be barimo nyakwigendera Patrick Karegeya, Theogene Rudasingwa. Gahima Gerard n'abandi bashingaga umutwe w'iterabwoba RNC babanje gukorana, kuko Noble Marara wari warahunze imbere yabo yahise yifatanya nabo, nawe aba umunyamuryango wa RNC, ariko nyuma y'igihe gito yaje kwitandukanya nabo abashinja igitugu, kwikubira umutungo w'ishyaka RNC bakawukoresha mu nyungu zabo bwite, ruswa no guhuzagurika muri politiki, hakiyongeraho kutagira icyerekezo. Icyo gihe nyuma y'uko Noble Marara asohotse muri RNC, Kayumba Nyamwasa yararakaye cyane, nawe yahise atangira kugenda abwira abayoboke ba RNC avuga ko Noble Marara yiyita umunyarwanda kandi ari umugande, ibintu nanone byashenguye cyane Noble Marara, maze nawe asubiza Kayumba Nyamwasa avuga ko Kayumba Nyamwasa atari gutanga ubunyarwanda. Ese Noble Marara nyuma yo gukozanyaho gukomeye cyane na Kayumba Nyamwasa bongera gushyira hamwe bagahuza umugambi? Reka tubihange amaso. Turabashimiye cyane mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro. Reka tubararikire ibindi biganiro mu masaha yacu ari imbere, mukomeze mugubwe neza, turabakunda cyane.